Njyewe mu Ngakunda. buzima bwanjye, bro, mu buzima bwanjye njyewe nta muntu ujya unyiyongoza, bro, kuko uzi ikintu kirenze, my nigga, bro. Ese ni mwebwe ko mbona Nta byose kintu kirenze bihenze? njyewe ntarabona, man. Ese ni mwebwe ko mbona byose Urashaka kunyumvisha bihenze? iki se? Ese ni mwebwe Urashaka kunyereka ko mbona uburyo byose? ki uri igitubi, ufite umutwe ufite rekoke, umutwe umeze nka tango ya baro? Nibyo bintu ushaka kunyumvisha se? Ariko se wagiye live nako Noneho wagiye urashaka video. kunyereka yuko ufite ngo Busha. ngo harya ngo aba bapeti bawe ngo Steven M, ngo aba bandi aba bapeti ba za Masisi, bra, what the fuck? Busha, busha, busha. Ako kantu urakazira. Genda gake. Again ngo genda gake, genda gake, genda gake, bro. Ngo barakukubwira ngo vana amasi, ariko Bro, bakubwira ngo ururimi vana ntabwo amasi. rwacitse, bro, bavuga genda gake. Ese ni mwebwe Akubise amabya ku matama. Mbona mwese bihenze? Tobi, Guys, bro, man, murabike. Just Kizo, Just Yo. Kizo, Wanyi- uzi ikintu nakubwira? Uzi ikintu nakubwira? Usa nk'umwoyo w'ingurube, man. Busha, urumva ibyo ntabwo njye nakumanura bitewe Man, n'icyubahiro kugomba. Wibeshye umwoyo, ushiduka winjiye mu mwoyo w'ingurube. Yego. Wibeshye umwoyo kabisa, ni bibi, man. Ni bibi kabisa. No kuvuga ngo Uzasaba Busha. Imana igufashe usohokemo. Yo. Just Kizo kanyuka, umva nkubwire. Man, uzi ikintu nakubwira mu cyubahiro Nikuze cyawe, bro? Nikuze nyoko. Wikuze mama, none nanjye nikuze sogokuru wa nyoko, gashino ka nyoko, none nswere na kirumuna cya nyoko, none nswera nawe gaswera. No. Iyo mbuno yawe yabyibushye, iyo Njye mbuno kuri yawe nyokoro, yabyibushye, njye kuri nyokoro nyihage, iyo mukunda. mbuno yawe yabyibushye nyihage, None se nyihage umva Congress, ibaye igipirizo. Congress. Jess Kwizo, Wa mukobwa ngo Jess Aisha Kwizo, mwaramubonye se? Jess Kwizo. Njyewe Fata ntabwo Aisha rega muzi. Jess Hari Kwizo, umukobwa bita fata Aisha agatebo Nanasi. gaswera ugiye guhandura akavunja mu gashino kanyu. Bagira bamuhamagare. Gabanya itabi, gabanya itabi. Bagira bamuhamagare. Oya, gabanya itabi, ni ukuri. Okay. Nakubwiza ukuri. Narebe. Wari uvuze ngo Ahubwo si si itabi Congress. gusa. Reka ndyongere ritetsweza nyina. Hey. Iki kirumuna cya nyina Ntabwo kimeze muzi uwo mukobwa. Oya, ubwo ni ubwenge buke. Jess Kwizo, reka ngufashe gutwika agapano kawe, usa nk'igisya. Afite? Jess Kwizo, umeze nk'igisya. Jess Kwizo, umeze nk'igisya, umeze nk'igisya. Jay, Umeze Jay, nk'igisya. Jay, Yo. Usa nk'igisya. Nabera kuva nakumenya. Usa nk'igisya cya nyoko, gaswere nyoko. Vuga iyo twemera kandi mwese Gaswere murabe kirumuna igikondo. cya nyoko, gaswere kirumuna cya nyoko, nkututse mu cyubahiro, bro, ndakubaha, uri umuvandimwe. Umva se. Ariko ntabwo nkusweje nyoko, kuko nyoko yarakubyaye, bro, ahubwo nkusweje murumuna wa nyoko. Murumuna wa nyoko muraziranye ku mamako, ahubwo usibye yuko nakuba nkakwita yuko usa nk'igisya, bro, umeze nk'igisya. Usa Mukomeze nk'igisya. musharinge. Mukomeze musharinge live, mbikunda kubi. Mukomeze musharinge live. Gaswere murumuna wa nyoko.